يعني مرعبه من جد ده جد كوبا كوبا انا جديد kwitabira meya arahageze reka tumuhe ikaze atugezeho ubutumwa yaraje kutubwira oya turabizi tugeze cyane ndishimye cyane rwari urugendo rutoroshye gusa rwagenze neza mu muhanda ibintu bya mbutiyaje ntabwo bijya bibura gusa ibintu byagenze neza turishimye cyane nk'uko mwari musanzwe mubimenyereye njyewe ndi meya w'akarere nitwa Buceri ntabwo naje njyenyine navuze ati reka ni manuke nzane n'umujyanama wanjye uyu nguyu ni visi meya ngira ngo nawe muramuzi so tutagiye kure rero hari icyari kigenderewe ni igikorwa kijyanye no kuba twahindura Gitifu w'umurenge dore ko Gitifu w'umurenge wari uhozeho yaragize gute asanzwe atabana neza n'iki n'abaturage gusa abaturage bifuje ko yahinduka tutagiye kure rero gusa ndagira ngo no mufasha wanjye mu by'akazi ariko nawe yabibwira kugira ngo dukomeze igikorwa kigenderewe yego umwanya nuwe yabibwira yitwa Gogo gusa nawe ni nyiramafaranga muri kano karere nkumurusha amafaranga kose n'izina rimwe ku Biceri nanjye ndayoboye izina rimwe yego tutagiye kure rero nk'uko mwari musanzwe mubimenyereye abenshi mwarabyumvishe ku itangazo ryasohotse uyu munsi hari igikorwa cyo kuba twatora visi umukozi waba uhagarariye abandi mu murenge yitwa Gitifu yego okay hano hari urutonde rw'abantu batatu babashije kwiyamamaza muri rwo hari uwa mbere yitwa Marinette tudatinze yahaguruka akagezaho imigabo n'imigambi abaturage be icyo azabasha kubakorera igihe yaba atowe yego yahaguruka tukamuha umwanya akagira icyo ababwira murakoze kumpa ijambo yitwa Marinette Jean Dodier nkaba niyamamariza no mu gihugu hari ibyo mbona bitagenda neza muri make mu byubahiro byanyu mungirire icyizere mukantu ewa nakora byose kugira ngo buri muturage wese yishime urubyiruko rurimo rwigize imbaho rutiga twihangira umurimo ndumva nabirenze murakoze undi yahagoroka undi mukandida ukurikiye wa kabiri yitwa Eric nawe yahaguruka akagezaho imigabo n'imigambi abaturage murakoze ducunguze uburyo umwete murakoze kuba mu naje kwiyamamariza kuba Gitifu w'umurenge
aba baturage banje ndabona bitagenda neza najye mbafasha guhingira imyaka ku gihe abanyeshuri bakava abana bari mu biraro bakava mu biraro ababishoboye niyo bana bakubitiramo nta kibazo ariko bakagenda ntungire ikizere nafasha byinshi n'abaturage n'abana n'amatungo murakoze murakoze ni abakandida batatu babiri bararangiye namaze kubavivura babiri bararangiye buriya akanama nkemurampaka ko mu mutwe kari kubitekereza agezeho umukandida wa gatatu yitwa Faratopu nawe yahaguruka akageza ku baturage imigabo n'imigambi ye yego murakoze sinavuga ngo murakoze kumpa ijambo kuko ndarihorana njyewe abaturage baramutse bangira icyizere bakantora sibyo ko nta n'icyizere bagomba kuntora nabo barabizi yewe ikintu nageza ku baturage nta muturage najya mbangamira icya mbere nindamuka mbaye Gitifu nta muturage uzajya uburara uburaye ute kandi umuturanyi afite ibigori mu murima nyaruka ushitura urugori witekere nk'uko narimbi babwiye rero njyewe abaturage nzajya nyobora ubu ngubu deje narangije kuba Gitifu njyewe nta kwicwa n'inzara ibigori hariya byeze gutura urugori urye njyewe umuturage naza kundegera nzamubaza impamvu arariye mugenzi we yaburaye ikindi njyewe buri mwana wese agomba kwiga abishatse nta gahato njye nazagira umubyeyi nzanira umwana ngo umwana ngo yanze ishuri ubwo nyine niba bitamurimo nabyihorere sibyo ese yite ibintu bigendanye no guhinga urumogi ahubwo urashe ku ngingo wemerewe guhinga toni ijana hanyuma umuntu uzabihagije se muranura twumvikane kugira ngo ibintu bigende neza kugira ngo murabizi ko ndi umukire muri no mu murenge n'umudugudu umuntu uri buntore wese mwemereye agafuka k'umuceri biroze nzi twumvikanemo gake naho mureke izi mirimbo iri twari duhanganye nta kintu uzabagezaho barababwira ngo baravana abana mu mbobo n'ababo baraheze biragenda gute reka abana babe imbobo niho bahe usanga babera ibyamamare niko bimeze ngira ngo rero meya wabibonye ko njye ukwiye kuba Gitifu ngira ngo rwose wabyiboneye nawe urabizi ko ngomba kuba Gitifu w'umurenge murakoze umuyobozi ari uyu turatashye umuyobozi ni sawa murakoze mureke twumvikane ubundi iyo umuntu arimo kwiyamamaza yemerewe kuvuga ibyo ashaka azageza ku baturage be abaturage bakamutora cyangwa se ntibamutore kuko niyo mpamvu abahanganye n'abandi yego ngira ngo imigabo n'imigambi yabo twayumvishe tugiye kugenda njyewe na visi meya nta nyegera tugiye kugenda tubitekerezeho ubwo umunsi w'amatora rusange tuzabamenyesha iyindi tariki ibitekerezo byabo tugiye kugenda tubiganireho undi munsi ukurikiyeho muzawumenyeshwa ariwo munsi wagize gute w'amatora uyu munsi wari uwo kugezwaho imigabo n'imigambi yabo